Imodoka mu bwoko bwa Toyota Hiace yafashwe n'inkongi y'umuriro irashya ubwo yarigeze mu mugirwa hagati ahazwe nko kwa Rubangura. Bivugwa ko umushoferi yabanje kuvamo imodoka irimo gushya hashize umwanya muto umuriro uzamuka muri moteri. Aba ni bamwe mu bari bahibereye ubwo imodoka yafatwaga n'inkongi y'umuriro. Ni imodoka ifite plaque RAA 7738 wa yari itwawe na Namaka Edward waruvuye Kimironko yerekeza kuri depo ya kompanyi akorera iri mu mujyi. Avuga ko inkongi ishobora kuba yatewe n'insinga zakoranyeho. Nabonye imyotsi zamuka mvamo ariko kuri ntabwo namenye byatewe n'iki, ariko buri ibyo ariyo byose ni nka kurusirip yabaye mu nsinga. Asiransi bihari, asiransi irahari. Akomeza kandi ashimira Abanyarwanda kubwo umuco mwiza wo gutabarana kuko bamubaye hafi bakamufasha kuyizimya imodoka n'ikongoke. Abanyarwanda nuko baratabarana bamfashije cyane. Wari ufite ishima moto wese yazanaga kuhitamo ishira undi akagenda. Hari n'abamwe bati zana amata musukemo, hari n'abari banzaniye amata menshi ngo nsukemo. Bamfashije pe nubwo polisi yaje, ariko yaje babanje kuntabara bajimije uko bashoboye. Rero ndabashimira Abanyarwanda muri rusange ujyanye n'ubutabarana ni byiza cyane. Ni kenshi polisi y'igihugu ihora isaba abafite ibinyabiziga kujya bita ku gusuzumisha ibinyabiziga byabo inshuro nyinshi kuko byagaragaye ko hari imodoka zagiye zishya ariko bareba bagasanga inzira z'umuriro w'amashanyarazi arizo zateye iyo ntandaro. Uretse imodoka yahiye, nta muntu wigeze ugirira ikibazo muri imodoka ndetse nta n'ibintu byangirikiyemo. Aba ni bamwe mu baturage bo mu kagari ka Mudaka mu murenge wa Gataragaho mu karere ka Musanze bavuga ko bari bishimiye amavomo bari bahawe yo kuvomaho amazi meza bakishyura kuri make bitabagoye. Ariko ngo kuri ubu barasaba inzego zibifite mu nshingano ko zabahwiturira abashinzwe kuvomesha amazi ku mavomero rusange bubakiwe, bakajya bareka kujya bafunga amazi uko bishakiye ngo kuko bajya kuyashaka bagasanga bayafunze bagahitamo kujya kuvomayo mu bidendezi aturuka muri pariki y'igihugu y'ibirunga. Ibintu bavuga ko bibagiraho ingaruka zo kuba bakwandura indwara ziterwa n'umwanda. Iminsi isize twarabonye za robine tukavoma tugatanga igitishere cya 20. Nta kindi twakoreshaga kubera twegeranye n'umugezi. Ubwo mugezi niwo twajaga kuvomamo uko ari kose tukayakoresha. Mugezi waruhurura uturuka mu ishyamba, ariko igihe kiragera ugakama hagasigara ari ibiziba. Nta wundi mugezi uko muyabonye ari nk'ikizenga dendeje, uragenda ukavikamo ijerekani ukavoma. Turihanganaga. Abashinzwe kuyavomesha baga igihe unamubwiye akavuga ngo nta kanya yifitiye. Ni ukuvuga ngo amazi tuvoma urareba hari ruhurura ituruka mu birunga niyoza byiri kubyisura imbese muri rusange, hanyuma ibyo bizi akaba ari byo tuvoma ugasanga ni nabyo abaturage twese turi gukoresha, yaba amazi yo kunywa, yaba gushigisha igikoma n'ibindi byose niyo bakoresha. Ibyo bizi ni nk'uko imvura yagwaga no gahari gori naga amasuri y'ino ruguru kakamanuka kakuzura gura mugezi gukarungurirwa ibitega bizenga biri muri ya bikare bigatega bikuzura tukavomaho. None twagira dute tubuza bwo kuduha amazi yitangi. Sibi cyane n'ubundi mbese mu gihe kizaza inzoka zizaba zitwishe, kandi n'ubu uri kubona uko bijanye n'amazi n'isuku nkeya bitewe n'ari amazi turi kunywa, ntabwo twabura kugwara inzoka indwara z'imyanda zigomba kuboneka. Nka dusabira ubuvugizi niba ari ibyuma biba byapfuye tugakomeza tukagumana amazi.
Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'uyu murenge buravuga ko bugiye kugikurikirana kigahabwa umurongo mu gihe cya vuba nk'uko bigarukwaho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gataraga Bwanda Herman Mico Myiza ubwo yagiranaga ikiganiro ku murongo wa telefone n'umunyamakuru wa Yongwe TV. Ubwango iyo bifuzagaho atari kubikora neza bafite uburenganzira yewe ndetse n'inshingano yo kumukuraho bakaba bashyiraho undi uborohereza. Niba rero haragaragaye ababa kuri iryo vomo barangiza bakavuga bati turaboneka igihe dushakiye abaturage bakabura amazi, ubwo abo ngabo bazigezwayo abayeho abandi, cyane ko haba hari abaturage bafite ubushake bwo gutunga ayo mavomo. Yego, ko ni cyo tuzakora. Amazi meza ni isoko y'ubuzima bwiza, bikaba bigoye kuba washishikariza abayoboye kuba bagira isuku ku mubiri wabo ndetse no ku byo barya, kandi nta mazi meza bageraho batuye. Uyu musozi wa Gacuna Rwabicuma mu karere ka Nyanza iyi urebye ubona wambaye ubusa kuko ishyamba ryahoze rihatiye ryatemwe ryose. Bamwe mu baturage batuye aho Gacu bavuga ko batewe impungenge n'amazi aturuka kuri uwo musozi, bakivuza ko byibuze hakorwa imirwanyasuri izajya ifata amazi akareka kubangiriza. Nyine amazi aturuka ku musozi yateye impungenge nk'uyu murima wanjye wari warasibye, murabireba ko hamvunye ubunatabye amabuye. Nagize ntengira ngo mbone uko mpinga. Byatewe n'isuri ituruka kuri uriya musozi nyine wa Gacu, iraza ari myinshi kubera nta kitangira, nta mirwanyasuri hari, none ikamanuka ari ngufu yishakira inzira mu mirima y'abaturage. Ko wenda uwo musozi kumva bawuca ari mirwanyasuri, aya mazi akajya amanukana intege nkeya, n'ubundi akarere niko kabikoze, n'ubundi kagacishamo imirwanyasuri, amazi akajya amanuka gake gake agenda buke ntamanure ibintu byose ngo bize bitinde mu mirima y'umuntu. Muri ya musozi wa Gacu ufite kongera bakasubizaho ibiti tukabona n'umuyaga udusenyera bongere basubize uko byari bimeze, wenda bace n'imirwanyasuri banatere nayo mashyamba. Ibi biduteye ubwoba cyane rwose, amazi aramanuka ari menshi y'imvura yaguye akamanura nk'ibintu by'imyanda byose biri aho ngaho hejuru ku musozi wa Gacu, amabuye akaza akarenga mu mirima y'abaturage. Ubwo rero imirima irimo imyaka igatabama bigasibangana, mbese burundu iterwa n'uko ibiti by'Igacu byose babitemye babimazeho ntibashyiremo imirwanyasuri. Biteje ikibazo cyane kubera ko urabona nk'ubu ngubu harahanamye cyane kubera ibiti bimaze gushiraho, noneho ejo bundi isuri ishobora kuza igatwara imirima y'abaturage, ingo z'abaturage byose, ugasanga ariko bimeze, ugasanga nyine ari ikiza cyatuzira n'ubundi. Twifuza yuko yenda bashobora kuwukoraho n'amaterasi cyangwa ikindi kintu gishobora kuba cyaturwanyiriza isuri nyine ishobora kuzangiza imirimo y'abaturage. Kuri iki kibazo ubuyobozi bw'akarere bwo buvuga ko gusazura iryo shyamba bikwiye kujyana n'uburyo bwo kurwanya isuri, kandi ngo mu gihe cya vuba nabyo bizakorwa. Ntazinda Irazime ni umuyobozi w'akarere ka Nyanza. N'abandi bagomba kurisazura bakanariteraho imirwanyasuri nyine no kurisazura byose, bagomba gukora ibigirebana n'uburyo bwo gusarura ishyamba. Kandi kampani turasomere, ubwo rero gahunda barishyize hatunganye. Iri shyamba rya Gacu ngo ryatemwe mu rwego rwo kurisazura kuko iryari rihasanzwe ryari rishaje, ariko abaturage bagasaba ko kuharwanya isuri nabyo byakwihutishwa kugira ngo hirindwe ingaruka zishobora guterwa n'amazi amanuka kuri uwo musozi.